kurenganurwa bakambarira bakankuramo kuko ni inyungu zabo nabo bagize niba abana batari bunkuremo babinkure hejuru uyu ni umuturage twambarushimana notori utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Rusororo mu kagari ka Nyagahinga ukomeje gutabaza nyuma yaho ikigo gishinzwe gukwirakwiza amashanyarazi mu Rwanda rege kifasha imiyoboro yacyo kikayinyuza hejuru inje kuri ubu ngubu bikaba bikomeje kugenda bimuteza ikibazo nkuko asobanura iby'iki kibazo cy'uko gihagaze muri rusange ikibazo mfite ni cyura muyoboro giye bongeraga umuyoboro w'amashanyara w'intuza mbere bongeraga umuyoboro w'amashanyarazi bira bipirone byanyuze hejuru bambwira ko bagomba kunkuramo ko ntagomba gutura munsi y'uwo muyoboro ariko ubwa mbere baza barapimye barambwira ngo ndi muri risiki ngo ngiye bamanza kunkuramo batari bawonyuzaho nyuma yaho rero ngiye kubona mbona baje kucishaho njya kubwira ku kagari ngiye kubabwira rero zegitifu arambwira ngo uwo ni umuriro nk'abandi bose niho yabarabimbwiye inama yarabaye hari gihe cy'icyo gihe ndumva ari 2017 hari akomeza agaragaza inzego zitandukanye ko zizi iby'iki kibazo ndetse zari zaragiye n'umurongo ariko kugeza kuri ubu ngubu uyu murongo wahawe iki kibazo ukaba utarigeze ushyirwa mu bikorwa akaba ari ahera asaba ko yakagombye kurenganurwa n'inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashyango dore yuko ubuzima bwe bukomeje kurushaho kugeramirwa impungenge ndi kukubwira ngo umuyaguraza ukagira ngo ni ndenge ndi hejuru imvura yagwa ukagira ngo ni bombe nyene nabo hirya basigaye babyumva impande yanjye biturutse ku nsinga ziba zihuho ukagira ngo ni ndege iri hejuru yawe barambwiye ngo nta muntu ushobora gutura munsi y'ibyo bintu nabibwiye inama yarabaye y'abadepite njyayo 2019 bampara ndivu icyo gihe hari kwa kabiri njyayo bangeza kuri meya witwaga Rwamurango ahamagara witwa Peter injenyeri aramubwira ati aba baturage twari babiri imbehe nge ni waro uhakurya muri ndera arababwira ati aba baturage bagomba gutura munsi y'uyu muriro ati w'2015 aravuga ati hoya ati nibishoboka ati nawe mwe kuturamo ati none nitwe tugomba kwishyura cyangwa ati hoya ati nirege igomba kwishyura ati none waba baturage uhita ubakuramo ati uhite mubikurikirana vuba ubwo guhera icyo gihe nongeye gusubirayo tuje kumwibutsa aravuga ati Peter uracyakora iki Peter nibwo yazaga bwa kabiri aje bwa kabiri imbehe nibwo yafotoraga aravuga ngo ntabwo twemere gutura munsi ati ngaho nimo bikurikirane nongeye gusubira nsanga yaragiye amaherezo no kwipfira none se hari ikindi birase byakwica ee none se ntibanditse ko bigira icyo bikora ku buzima bwanje sari cyo byari byagukora ubwo se nabibwirwa n'iki ko ngo bigenda ruto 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 nikizengerera yego none se ntibyanditse mu ibarwa ntago wayibonye injenyeri yanditse ari bimenyeso suragaragaza ngira ikizengerera ahubwo nkayibirwa ibyari byo nkitura hasi cyangwa tugasinzira gusinzira ugasinzira ndavuga ntituzicura ahubwo abo hirya ntabwo bazamenya igihe twapfiriye ni mugiye kuri iki kibazo ubwo twateguraga inkuru twagerageje kuvugisha inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera yaba urw'akarere ka Gasabo ndetse n'urw'iki kigo rege gusa twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Rusororo ari we Nsabimana Matabishi Desire adusubiza mu magambo yagira ati ubwa mbere ntumvise ishobora kuba cyaranabaye ntaranagera no muri uyu murenge ndavuga ati ni ugukurikirana tukamenya imyanzuro yari yafashwe mbere kandi tukareba inzego zigomba kwishyira mu bikorwa n'uburyo yihutishwa si uyu muturage wenyine ugaragaje yuko yakomeje kugenda asiragizwa n'iki kigo gishinzwe gukwirakwiza amashanyarazi mu Rwanda dore ko no mu bindi bice by'igihugu naho usanga ari bamwe mu baturage bashyira amajwi y'abajuru bagaragaza yuko iki kigo gikomeza kugenda kibangiriza imitungo mu gihe kiba kigiye kubishyura kikabishyura n'uko bamaze kwiyushya kuya Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo ni mu murenge wa Nyamirambo mu kagari ka Mumena aho kuri wa gatanu hashyira isambiri z'igitondo nibwo umugore witwa Fanny yaje guhundagurwa na bamwe mu bagabo bacukuraga umusarani mu rugo rw'uwitwa Bazigabe Vetsina bikaza kurangira bavuze ko yaraje kwiyahura muri uyu mwobo ngo kaba aricyo cyatumye bamukubita nk'uko bamwe mu baturage babonye iri hundagurwa babidutangarije nyine yamamagaye arambwira ngo ninze murebe kuko nari ndi mu rugo inje nsanga ari hari akumusigiti mbona arasohotse aje hano noneho nge nahagaze hariya kutwuma turi hariya mbona abantu buzuye hano umuhanda buzuye umuhanda mpita mvuga ati wasanga ari Fanny bari gukubita nageze hano nsanga umugabo wari uri hano wari wambaye ikote ry'umukara n'aba bafundi nibo bari kumugaragura hano hasi bamukubita
Na bindi na bonye. Ibyo byo kuvuga ngo yikubise mu yaragiye kwitura mu cyabo, nakewe yaragiye kwikubitamo ni babamukubitaga. None aho umumama wari urimo hano yavuga ngo ni bakubita indaye. Nta kindi kintu kindi numvishije. Umumama wa muhano. Ngenda mubaje se mama kesi wabaye iki? Ahita mbira ngo nabafundi bano bamukubise. Aba baturage bakomeza bagaragaza ko Fani yakagombye kuba yahabwa ubutabera amazi aba bagabo bamuhondaguye bakaba batabwa muri yombi n'inzego z'umutekano mu maguru mashya. Afazari mwamukurikiranira kuko akabona ubutabera. Twebwe icyo dusaba nuko bakurikiranwa nyiri uyu mugore n'abafundi mube nabo bagahanwa amategeko. Pita wabo yatorotse yagiye ari we wongo w'ikote ry'umukara bababwiraga. Cyakurwa bagomba gukurikirana aba bantu bari barahangaha baratukura gusa. Baratukura gusa. Ni mu gihe aba bagabo bacukuraguye umusarani twagerageje kubavugisha mu magambo yabo badusubiza ko koko bamuhondaguye gusa bakavuga ko icyatumye bamukubita ari uko uyu mugore yashakaga kwiyahura muri uyu mwobo bacukuraga. Icyo cyeka cyaba kiri gutuma aba baturage batangaza ibindi byo bavuga ko ari mwebwe mushobora kuba mwamukubise. Ubu kubera abantu bagasanga aryamye hariya ushobora guteka tube nawe twamukubise. Ariko aho kugira ngo umuntu avuge muhana nawe uri umuntu mukubise ubwenge. Wamubuze ntabwo watuma ajya muhana hasi. Muri make mwamukubise mumubuza kugwa amahanga. Kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugisha inzego izo arizo zose z'ubuyobozi kuri iki kibazo ntibyadushobokera. Dore ko twarinze dukubuka no muri aka gace nta muyobozi n'umwe uri ahabereye uru rugomo. Gusa imodoka y'imbangukiragutabara ikaba yashyize kumutwara kugira ngo ashobore kuba yajya kwitabwaho kwa muganga dore ko yari yavunagurise amaguru atabasha kuba yagenda. Ibi bikaba byababaje bamwe mu baturage batari bake bari barahanga bavuga ko uru rugomo rwakozwe n'aba bacukuraga uyu musarani bakagombye kurukurikiranwaho byihuse. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Mirambo. Aba biganje mu rubyiruko ndetse n'abakora ibikorwa bitandukanye muri aka kagari ka Ryankara mu murenge wa Bugarama bavuga ko uyu muriro bahawe udashobora gushyiraho imashini yogosha cyangwa bashyiraho telefone kuko iyo ugiye kureba nimugoroba usanga nta muriro wagiyemo. Ibi ngo bituma bamwe birirwa ku mbuga ntacyo bakora kuko ngo bakabaye bogosha cyangwa bagakora indi mirimo bakoresheje umuriro w'amashanyarazi none ngo bafite ni muke cyane. Umuriro akagari ka Ryankara gafite ni umuriro mukenya cyane. Muke bishoboka ushyizeho telefone yirigwaho umunsi wose kugeza nimugoroba ugasanga n'agakoni kamwe kagiyeho. Imashini z'inganda ziri aha iyo zihagurutse nta muturage yongera gucana kuba nabo ziba zabuze iki umuriro. Ikindi kibazo cya kirimo kubera dufite umuriro mukenya nk'aha gusudira biba imbogamizi. Kubona zira mashini zifotora impapuro tujya gufotoreza hehe muri site. Ubwo rero ugasanga rero ikibazo dufite ni cyo muriro mukenya bishoboka. Ntiwacumeka keto, nta firigo washyiraho, nta n'umuntu wareba televiziyo amasaha. Ku manywa nta muntu wavuga ngo arareba televiziyo. Bisaba ko kureba televiziyo ari guhera saa tatu z'ijoro, saa yine abantu batangiye kugira gute kuryama. Kirewe muri make umuriro twe dufite ntacyo tumare twe. Ntabwo bashobora kwiteza imbere nk'abanyafite amasaro dupafire niba ntabwo bashobora gukora neza keretse ubiyambaje n'ubundi yenda imirasire niba bashobora kubona yenda ibikora ariko ntiwashinga imashini yenda isekura ni bukenye. Wacaga inga telefone ntijyemo umuriro ukirwa umunsi wose utari kuri rezo nta muntu areba televiziyo ku manywa utera ipasi umuriro nyine nta kintu na kimwe bivanye n'umuriro mukeya nk'amakabari ari hamwe namwe ntagakoresha amaradiyo nta gucuranga bitewe n'uko umuriro ari mukeya. Icyifuzo cyabo ni uko bakongererwa uyu muriro ku buryo nabo bakora ibikorwa remezo ndetse n'urubyiruko rwabo rukabona akazi. Bo ntago byashoboka gutya se kwiterambere rya kwiyongera dufite umuriro mukeya. Nk'aha bari garaje twakagombye kwashyira imashini twajyusugira urubyiruko rukabona akazi ariko dore urubyiruko rwinshi rwiba ku muhanda. Muri mu kagari ka Ryankara turasaba rege umuriro ufatika. Natwe tubona umuriro dukora ibikorwa remezo aba urubyiruko rubona akazi. Hakora twongera kwirirwa kuri uyu muhanda hari umuriro kuko nkanjye nize ibijyanye n'amashanyarazi ariko nta hantu wabikora gute se nta muntu wajya wakwesitara umuntu se gute nta muriro wagize gute afite. Ufite yenda se nk'ahantu wakora bizinesi ikenera firigo wakayikoresheje kubera ko ufite umuriro uhari.
ufite iyo mashini asekura hari benshi babikenera ariko ntabwo babona icyo yabyamba ntabwo urugero nyiri mugani nk'ubu hirya ntihakora kubera iki kubera ko uwo muntu udahari nahari hari ibintu byinshi byagira agaciro kandi bigaba genda se n'abakenera gushinga bavuye ahandi gushinga ibikorwa byabo byatuma bava bakaza bakabikorera ahangaha uko batwongerera gusa bakaduha transfer kugira ngo umuriro wiyongere twumva nyine mu kuvugira tukaba twabona umuriro uhagije nabo tukaba twagira icyo twakora ntabwo ducuruza pesi de shanje hano twagashize n'ahantu bakajya basugira amagare ariko hapi bitewe n'umuntu mukeya nta na kimwe kiba. Umuyobozi wa REG mu karere ka Rusizi Ciza Francis avuga ko bakoze inyigo ndetse bagiye kubaka n'umurongo mugari w'amashanyarazi bitarenze uyu mwaka. Hey, aho ni ikibazo na ahantu hanini kandi hakoreshejwe muri nyamba ya mashinga atemewe mato twita sabutandadi zujuje ubuziranenge. Inyigo yarakozwe hagomba kongerwamo indi taransfo no kubaka marine kandi biri muri gahunda muri ingengo y'uyu mwaka. Ndizera ko mu ntangiriro z'umwaka utaha bashobora kuba byatangiye. Ni kenshi abaturage bavuga ko bahawe umuriro w'amashanyarazi nyamara ngo ari muke ku buryo ngo abakoresha bacana gusa batashyiraho ibikorwa byo kwiteza imbere. Ni mu gihe Leta y'u Rwanda ifite gahunda yo kugeza ku Banyarwanda bose umuriro w'amashanyarazi mu mwaka w'2024. Akimana Ernest BTN TV ku rubyiro mu karere ka Rusizi.